yose we tukaho nta kibazo kumva gutyo tukaho yego kumva byibura sari kiri kuza mbaye kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuza mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi ndashimira buri wese ubana natwe wowe kurikirana ibiganiro byacu buri munsi wowe utanga inama n'ibitekerezo muri comment abantu bose tugenda tuganira n'abagiye batandukanye hari comment mugende mwandika mukabagira inama ndetse n'ibitekerezo mubaha n'ubundi bufasha bugiye butandukanye bamwe muri mwe mugenda mutanga turabashimira cyane Imana igisubiza aho mwakuye nongeye kugaruka kwa Mama Salomo niho ndi ariko ntibimeze neza ngira ngo murabyibuka ko bushize yagiranye ikibazo n'umugore na wa mugore kamwite mukeba ndetse ari nabwo mugabo nawaza asaba imbabazi Papa Salomo avuga ati ndashaka kambabarira mama hirwe ya nyuma ariko kubera nyine ikizere gike Mama Salomo yamugiriye ntago aramubabarira ariko burya ikintu cyose icyo ushaka cyose kiremera kikakuvuna ariko ukagera ku cyo wifuza Mama Salomo rero namenye amakuru ko yaje kuremba mu buryo nyine butunguranye ndavuga nti nzamusura yampamagaye kuri telefone numva ntabasha kuvuga arambwira ati nararembye ariko nta bintu byinshi nakubwira nubasha kongeraho uzangereho nkubwira ibyambayeho ndavuga ni Mama Salomo twarukanaga ejo bundi ari muzima ameze neza ariko kurwara umubiri nyine ubyara udahatse wavuga n'umuntu munsi ejo kumva ngararembye ibyo birasanzwe ndavuga nti rero reka nshaka umwanya murebe tuganire nk'umuntu w'inshuti yacu w'umuvandimwe tubana muri byose ndavuga ni si yarwana ngo mutererane ndavuga ni kangeyo rero murebe ubu niho ndi cyane ko nta n'umuntu babana murabizi nta mukozi we ntawe afite kuko ntago ari ibintu byoroshye ntago yigiza namugira abari wenyine we n'umwana nta wundi muntu bari kumwe ndavuga nti reka nze mugereho ndebe uko ameze hanyuma niba nabasha kuvuga tumuganirira tubwire uburyo ki yafashwe n'uburyo arwaye n'indwara arwaye kugira ngo tubashe kumva nyine uko amerewe n'uko yumva twumve nimba hari n'icyo natwe twashyiraho tukamufasha Mama Salomo wakihangana nimba bikunda ugasa no hindukira kugira ngo abantu bakubone sinzi nimba biri bukorohere hanyuma tukaganira tukatubwira uburyo warwayemo uburyo wafashwe uko byagenze kose mbese muri rusange sinzi nimba bikorohera ariko urihangana gufashe gufasha gutyo bitanga heza gikorera neza umutwe uranyishe kunyeganyeza biba byanze ubwo rero urihangana mu kabaraga kawe gake ufite utubwire uburyo ki ntabwo nkubaza byinshi kuko nyine biragaragara ko utameze neza urihangana tubwire wafashwe ryari wafashwe gute uretse mu nda hari konje njya mu nda haranje ubwo navuze reka ngo uhamagara nzi ko njyana kwa muganga uko utahisuza ngo njyane kwa muganga ubabara gute ni umutwe ni amaguru ni mu nda ubabara gute mu mubiri wawe wumva umeze ute babara umutwe umutwe mu nda haba handya cyane ahantu hose mba numva ndimo ndashya umwanya umwe
ubundi nkakonja cyane, nk'ubu maze umwanya nifubitse. ubwo uku wifubitse kuri izuba waba wumva ukonje se? Numva nkonje cyane. Ni malariya se? Simbizi, ariko mba ndibwa mu nda cyane, nkashyuhirana umubiri wose. Ntabwo ari icyokere, ahubwo bano bagira ngo bacanyemo. wumva mu mubiri waka. Umaze nk'igihe kingana iki? Kuko ndumva njye mvuye hano nta minsi myinshi ishize tubonanye. Umaze nk'iminsi ngaho urembye gutyo. Hangane ndetse mu nda haranyishe. hangane, umubiri ni kugenda, ariko ko biri kose uzakira. Ntabwo uburwayi bwose ari uburwayi budakira. Urajya wihangana, niwumva bikurekuye utubwireho kugira ngo twumve. Hano ntago ni we na Salomo gusa, ni ndetse kwitaho ni abaturanyi, kugira akantu ukora, ubasha kugenda se mu gihe kuva wafatwa nyine ubu mu rugo bimeze gute? Nta kintu na kimwe ndi kubasha gukora. Abaturanyi iyo bumvishe natse, hari igihe baza bakumva icyo mbaye, nubwo ati nsukaho amazi wigendere. Ntabwo ibyanjye byose yabyishinga, ntabwo yabivamo. Hanyuma watubwiye ko uri kubabara mu nda, ukababara umutwe, ukababara amaguru. Nyine uburibwe uba wumva ni amaguru akurya nyine, ukumva nayo haba harimo ubushyuhe, uba wumva ushyushye umubiri wose. Umutwe iyo ukuriye ukanywa paracetamol urakira. Nyine muri ubu burwayi ni akahe kantu unywa kakagufasha nyine byibura ukavuga uti niba ari umutwe basomye iki kinini ugakira, cyangwa se hari igihe nkurwara uyu munsi ejo nkumva wakize. Nyine twumve mu burwayi bwawe nimba hari ikibasha wenda koroha mu gihe unyweye nk'imiti yacyo. Niba ari mu nda se ukanywa ibinini byo mu nda ukumva biragabanutse, cyangwa se ukaba utaranabinywa. Keretse uwamuhaye ibinini by'umutwe, ntabwo ndajya kwa muganga. Ariko n'umutwe wanze gukira burundu, ahora bansukamo amazi. Uburibwe ugira cyane cyane n'ubw'umutwe, wowe byose biba byenda kunyica. Ari umutwe urandya, mu nda harandya, ubushyuhe buri mu mubiri, ariko umwanya muto nkakonja cyane. Ariko iyo buje nabwo mba numva bwenda kumpitana. Yego, ubwo ni ukuvuga kuva warwara ntabwo uragerageza kujya kwa muganga barebe icyo urwaye? Ntabwo ndajya kwa muganga, ahubwo mfasha amazi. Ushaka amazi yo kunywa? Oya, nshaka kuyansukaho gutya no mu mutwe. Kuyakumenaho se? Nkumeneho amazi? Urumva uri gushya se? Mba ndi gushya. Ego se, musuri menaho amazi uryamye? Niba bajya bayansukaho nta kibazo, yansukeho. Ushyiraho dukeya hose, hoya no mu mutwe sikaho menshi. ushyiraho menshi watoha. Yego, nibyo nshaka. Yego we, watoha no mu mutwe. Ngashyiramo igitambaro gitose. Igitambaro gitose? Kandi kwangarika gutosi mu musego. Sukamo tuzawanika. Kwanga gutosa umusego pe. Sukamo nta kibazo. Sukemo? Sukamo. Na hano hose ndimo ndashya. Hose we. Sukaho nta kibazo. Ukumva gutya. Sukaho. Yego.
uri kumva byibura sari kiri kuza tiga no kumva numva nshyuhiranye nshaka gutosa utaryama ahantu watose burekeye ndaharya. ndagenda nkongeraho nujya wumva bigarutse ujye umbwira ubushyuhe bwabaye bwinshi nongere kumeho duke duke uburwayi buragoye uburwayi bwo gushya ngewe nzi ko ariko indwara ziba zitandukanye hari n'indi ndwara itari malariya itera ubushyuhe nabyo ntabwo twavuga ngo ni malariya wenda ariko ko indwara zitera bitandukanye gusa njye nari nzi ko bagiye kwa muganga basi bakaba baraguhaye n'imiti ariko nimba utarageragezwa kujya kwa muganga numvaga wajyayo ntabwo mpamagaye ngira ngo njyaneyo warampamagaye ntari ntabwo nari mpari sinari kubona uburyo mpitanze ako kanya ngo tujyane ubwo rero niyo mpamvu nyine ntigeze mboneka ariko kuko nyine wari wambwiye sinatinze nanjye kuza niyo mpamvu bukeye nzi gusa nimba utarajya kwa muganga ndumva ikintu cya mbere twakora ari ukujya kwa muganga bakareba igitera ubwo bushyuhe umuriro ungana gutya bakareba igitera imbeho ukagira imbeho kandi wifubitse harimo ikintu kiza kigakubita ikindi kintu ugaca mu cyuma bakareba mu nda bakareba mu maguru mu ngingo bakareba ariko ubasha kugenda urahagarara ariko byamfata nkahita nongera nkitura hasi ubu ntiwava hano ngo ugere ku muhanda yaba yaramenye ko warwaye urembye gutya ntabwo nigeze mubwira nta mayinite nabonye ubwo ntabyo azi nta wundi muntu njye numvaga byaba ngombwa ko abimenya wenda akaba yaba anakuri hafi akurwaje wenda kuko uri wenyine ukeneye n'utwo wabasha kurya ukabona n'utugutekera umuntu amubwiye ko warwaye hari icyo byaba bitwaye se byibura akaba akuri hafi mu gihe umerewe gutya hari icyo byaba bitwaye kubona n'ubundi uri wenyine utabona n'uwo utuma amazi namubwira ndashaka rero ko tujya kwa muganga tukabanza tukamenya uburwayi ufite ubwo ari bwo ikibazo nyine ufite mu mubiri nuko nta amafaranga mfite si ugira mituweli se nta mituweli ugira yararangiye turi mu gihe cyo kwishyura mituweli se umuntu agiye kwivuza ntiyakwishyura agahita anivuza ariko banshyize ku mafaranga menshi uri kurangahe ko wamugana amafaranga ndasabwa kwishyura 24,000 24 ibyo byose icyo ikibazo ni ukugira kwa muganga ikintu ngiye kugusaba nagira ngo ntabwo ndi bugusiga hano nagira ngo ubu none hatuvugana kuko buriya uryamanye indwara nabwo nta kintu biba bimaze utazi icyo urwaye nta miti uri kunywa uri kunywa imiti y'umutwe gusa kandi umutwe ntago umutwe nawo nturi gukira ndashaka ko tujya kwa muganga ndaharanyisha urampa mituweli ubwo turahita tuyishyura nyine twishyura kuko mituweli urishyura ugahita univuza byo nta kintu bitwaye nta mafaranga mfite ibyo nta kibazo icya mbere ni ubuzima amafaranga nta kibazo ndashaka ko ubu none hatuvugana tugiye kujya kwa muganga hano hafi y'iwanyu sinzi ahantu habegereye turi bujye hafi tujye kwa muganga bakurebereye nyine ikibazo ufite barebe uburwayi indwara bayibone baguha imiti ukire umenye ngo uri kwivuza cyangwa se indwara iranze ariko ntabwo waguma kugaragurika gutya mu rugo ngo uvuge ngo bwo hari icyo uri gukemura utaka sibyo ndumva nta n'ibindi byinshi twatindamo ibindi twabimenya nyuma ariko wabanje kujya kwa muganga tukamenya indwara urwaye tukamenya uburyo bwo kuyivuza sibyo ntabwo nari nzi ko urembye gutya ikindi kintu papa Salama niba unyemereye ndabimubwira ko umerewe ntabwo ari umwanzi wawe si umuntu mubi kuri wowe nubwo biriya bibazo birimo ariko ntiwagira ikibazo nka kino ngo uhishe umuntu kandi hari bimwe yakaba yagufasha mu gihe umerewe gutya hari igihe kiba ngombwa ukirengagiza bimwe mu bintu bituba mu buzima kugira ngo hagire ikindi kintu ukemura
niyo nanapfa yasigarana abana be. nta gupfa ariko kugiye gutangira kuvuga gupfa urapfuye nuko numva ukuntu umeze. urumva ukuntu umeze uri uwo gupfa uvuye kure harenze hano ntabwo rero uyu munsi ari bwiri bupfe. Reka twe gutinda mu bintu kameramani bukuyeho umfashe tumugeze ku modoka undi tutugere kwa muganga tumenye ibyari by'ibindi tuzabibamenyesha ubutaha.